Nakomeretse, ariko nta wundi mutima mubi niba mu y'Imana. Ntabwo nakubita, ntabwo nabasha gufata n'inkumi ngo nyikubite umuntu, ariko uriya mukobwa ni uko byagenze, nta wundi mutima mubi. Gusa ndagusezeranye, nta kindi kintu cy'ubugoryi nzongera gukora, nta muntu uzongera kubabaza ndi kumwe nawe. Basi ntuzongere gukomere nyine, ujye wicunga. Nzajya guhera uriya munsi buriya nafashe isomo. Kuva nafata itasi nkayitera umuntu agakomereka kuriya, nese mbona yuko ashobora no kuba yanabigenderamo akanabipfiramo. Ntabwo nzongera kumubona umuntu, sibyo? Ntuzongere kumena umuntu Yeah. kuko banagufunga. Yara gusa wagufunga. Bakunzi ba filime nyarwanda, bakunzi twagiye tureba filime yacu yiswe For Love, ndagira ngo nkubwire ngo filime yagarutse. Abantu twayikunze turi benshi cyane. Ndagira ngo nkubwire ngo guhera muri iki cyumweru turatangira, filime igiye kuba yagaruka. Ni filime twakunze turi benshi cyane yiswe For Love. Abantu mwakunze uburyo MK yakitinzemo, cyangwa tukita Shani umuvandimwe we w'impanga ye, ibyabo bigiye kuba byajya ku karubanda. Filime igiye kuba yagaruka ku bantu mwagiye muyikunda muri benshi. Ndagira ngo nkubwire ngo guhera uyu munsi wa none, mwakunze umwanzuro w'urukundo, munakunda n'iyi filime, ndagira ngo mbabwire ngo ni banger after banger. Filime iragarutse, ka filime twakunze turi benshi cyane, filime ifite inyigisho ikomeye cyane, filime nziza cyane muri filime nyarwanda ndetse no muri filime zari zigiye gukundwa nubwo yaje kuba yahagarikwa. Ndagira ngo mubwire ngo ese ni ibiki bikubiye muri iyi filime? Uribaza ni ibiki bikubiye muri iyi filime? Nyuma y'igihe kinini cyane twabonye muri episode zatambutse uburyo ki umuvandimwe wa MK Shan yari amaze kuba yasurwa n'umukobwa tuzi nka Cyusa, yibwira ko ari we muntu cyangwa ari we mugeni ashaka, cyangwa I mean azi ko ari we MK wa nyawe, nyamara ntabwo yari azi ko ari umuvandimwe wa MK w'igisazi, w'imbobo, w'ingegera, w'ingeturambi. Ariko se naza kuba yabimenya, Cyusa araza kuba yakora iki? Namenya ko uwo twakita nk'uwo arimo kuba yita umuvandimwe we cyangwa umuvandimwe w'inshuti ye ko ari we kibazo gikomeye cyane, arabikoraho iki? My friend, ndagira ngo mubwire ngo muri ubu buzima bwacu duhura n'imbogamizi nyinshi cyane, aho nakubwira ngo abantu tugenda tubana muri filime zigiye zitandukanye hano, cyane cyane wowe wakanze kubuta subscribe kugira ngo tuzajye tubana gatanu ku kandi, ndagira ngo nkubwire ngo guhera uyu munsi wa none mutwitege ko nta muntu uzongera kuba yabura filime cyangwa ngo avuge ngo filime ntayatugezeho. For Love iraje kandi nizere ko muyiteguye muri benshi cyane. Ese For Love muyiteguye gute, bantu bacu, bantu banjye, mwe mwese tubana umunsi ku wundi, mwe twabanye kuva filime tukitangira kugeza kuri uyu munsi wa none tugiye kuba twayisubukura, nyuma y'uko twe twarayisubitse bitewe n'uko twe twabahaye filime ebyiri, ariyo Umwanzuro w'urukundo ndetse n'iyi yiswe For Love igiye kuba yagaruka nyuma y'igihe kinini. Mwarayikunze, ndagira ngo mbabwire ngo filime igiye kuba yagaruka. Abanyarwanda, abanyarwandakazi, ndagira ngo mbabwire ngo muze twirebere filime yiswe For Love twakunze turi benshi. Ese muko tayari turebe filime yacu? Niba mumeze neza, niba mwiteguye kureba iyi filime, mbahaye ikaze. Nta muntu umeje kuri iyi filime. Gusa byari ubwa mbere ugeze hano, nakwibutsa gukanda subscribe kugira ngo filime tuzajye tuyibanamo umunsi ku wundi. Nagira ngo mubwire ngo kandi niba ari ubwa mbere ugeze hano ngaha, washaringa n'abandi batazi ko iyi filime igiye kuba yagaruka, bayikunze uzi bakaba bayimenya ko iyi filime nayo igiye kuba yagaruka, igiye kuba yagaruka kandi tukongera kuyibona umunsi ku wundi. Abantu twese twagiye tuyikunda bitewe n'inyigisho ziyirimo, ndagira ngo nkubwire ngo filime igiye kuba yabakinga, filime igiye kuba yareturninga back. Icyo nicyo kintu nakubwira cyo. Nakubwira ko filime tugiye kuzajya tuyibanamo umunsi ku wundi, tubana n'ikiganiro kuri iyi channel yacu twikundira cyane yiswe Haka Original Films. Ndabakunda cyane, mugire ibihe byiza, bantu banjye.